Besa adi enefo ela cinema. Para cosa ma? Para cosa pe? Takisa la winemo edista. Para cosa Yesu? Para cosa? Para cosa? Para cosa kunye mera mata? Para cosa? Nje byagezemo hagati n'ukuri kwishobora byose reka nkubwire ndarahiye pe byagezemo hagati ubuko bubura nk'ibyumwe rubiri ngo bube numva ngiye gutoroka ayiwe madame ajya gusenga baramubwira ati umugabo wawe aratorotse n'andatoroka ari yahura byageze icyo gihe kambanze mbahe aka video arimo arabyinira imana kugira ngo mumwibuke uwo mugabo mbona wambaye igitenge urimo urabyina mu buryo budasanzwe niwe Roger Byiringiro ariko ubu ngubu noneho nago nyirigenyine azanye na madamu mana yamaye handi bose baranyanze oyada handi bose baranywe amaboko waranyikundira abagizi yere kwa bayemeroje mu bintu bigoranye ubwo twaguze imbabura ni nabwo bwo twahasa ibyo kujya urumva ko twatetse ku munsi wa kane ubukwe bubaye yewe umunsi wa kane nibwo mwatetse ku munsi wa kane nibwo twatetse nabwo duteka ari uko nasohotse nagiye kugeza no ku rwego n'ubu ngubu hari ibintu njya ngo nkubaze impamvu cyangwa se niki cyatumye wemera Roger kandi abantu benshi baramwanze kandi abamwanze ibyo bamwangiye nawe aricyo nawe nawe cyari gihari zaburi nshya Yes, bakunze za muri cyatu turabasuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo ndabifuriza amahoro y'Imana ngo abane namwe nitwa Plaisir Ntaganzwa Imana iduhaye umugisha ukomeye cyane wo kongera guhura n'umuryango mwiza cyane uyu mugabo nimo murareba imbere yanyu ngira ngo muramuzi umugabo ujya wambara igitenge akabyira Imana koko akayibyinira byuzuye uyu ni wa mugabo wari umuyede twigeze gusura hanyuma akatubwira Imana kabisa ni umuhanuzi w'Imana twagiranye ibihe byiza bigiye bitandukanye ariko igihe kiraza nyine kwa kundi si iza turaburana none nimundebere mw'abantu mwe nimundebere anzaniye umuntu sindasobanukirwa ibyo ari byo ariko mbere ko mwakira reka tubanze dutumikira abadutumye mbabwire ko zambere nshya media ni itsinda ry'abantu barimo barakora indirimbo z'amashusho z'Imana amakorale ama worship team ama group atandukanye ndetse n'abanzi ku giti cyabo barimo barakora indirimbo zimeze neza cyane z'amashusho ku buryo ukeneye iyo service ufite indirimbo ugakenera umuntu ugufatira amashusho hari abasore babikora neza cyane rwose dufite sonorisation iri ku rwego rwiza cyane ukeneye sonorisation mu biterane mu bukwe mu birori bijye bitandukanye waduhamagara tukabigufashamo dukora live streaming ku buryo ibiganiro byose cyangwa se ibirori runaka wagize dushobora kubicisha live kuri YouTube cyangwa se kuri internet abantu bari kure bakaba babikurikirana neza bicariye mu bihugu barimo ndagira ngo nongere mbabwire yuko ukeneye gufata amashusho ndetse n'amafoto bitandukanye mu birori byawe ushobora kugana zawe nshya tukabigufashamo ibintu bikagenda neza cyane tugane rero tugufashe muri iyo service kugira ngo ibintu birusheho kuba byiza uhamagara 0783638 10 hanyuma babigufashemo hanyuma hari company yitwa Main Tours Limited ni company ikora ibintu bijye bitandukanye harimo gukatira abantu amatike y'indege harimo gukodesha amamodoka harimo kurangira abantu ama apartment bashobora kuba babasha gukodesha bikagenda neza harimo gufasha abantu gukora ingendo z'ubukerarugendo zigiye zitandukanye harimo kuba bakurangira amazu yo kugura ni kampani nziza cyane y'abakristo barimo barakora iyo mirimo neza cyane bambwiye ngo mbwire abantu bakurikiza buri nshya yuko ukeneye imwe muri izo service bashobora kubafasha neza ibintu bikaba byagenda neza kandi abantu bakaba banezezwa niyo service nziza babagejeje ukeneye rero imwe muri izo service Main Tours Limited bakora bakoresha cyangwa se batanga ushobora guhamagara ni 0788 37 69 69 hanyuma bakabigufashamo ibintu bikagenda neza ndetse neza cyane niba aramuka rero bagufashije imwe muri iyo service uzamamagara umbwire ngo aba bantu badufashije neza cyane rwose ntabwo nzakwishyuza ahubwo bizatuma ndushaho kugira icyizere cy'uko aba bantu bakora neza
cyane. Reka tugaruke rero kuri aba bakozi b'Imana. Uyu mugabo witwa Roger ni umuntu w'Imana, ndabizi neza ko mwamukunze muri benshi cyane. Reka mbanze mbahe aka video arimo arabyinira Imana kugira ngo mumwibuke. Uwo mugabo mubona wambaye igitenge urimo urabyina mu buryo budasanzwe niwe Roger Byiringiro. Nuko mureba gutyo ubona ari umugabo nyine w'umusirimu, ariko yageze imbere y'Imana arabyina, hanyuma ukavuga uti mu by'ukuri uyu mugabo ni umukozi w'Imana pe. Twigeze kuganira mbwira uburyo nubwo akorera Imana muri uyu buryo, ariko agera igihe akajya gushakisha imibereho agakora ikiyede, ibintu bikarushaho kugenda neza. Ibyo bintu byatumye abantu benshi bamukunda, ndetse agira abantu benshi b'inshuti ze. Nubwo twagize yageze ubukwe ntadutumira, sha Roger ugira ubukwe ntudutumira koko? Reka mbanze mwakire, ubanze udusuhuze utwibwire, hanyuma tuze kuganira akanya katari kanini rwose, ariko abantu bongere bumve imirimo y'Imana ku buzima bwanyu. Yego, murakoze cyane. Ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo, umwami wacu. Amen. Kubera ko Imana idukunda turi amahoro, nitwa Byiringiro Roger nk'ibisanzwe. Imana mwijire bahereze umugisha. Byanga bikunda mumeruka ndi njyenyine, ariko ubu ngubu noneho ntabwo nyiri njyenyine. Azanye na madamu. Yego, Imana yamaye. Handi bose baranyanze. Oya da. Handi bose baranyweye amaboko, waranyikundira. Abagize yere kwa bayemeye Roger mu bintu bigoranye. Mwanya nawe reka tumwakire, abibwire anabasuhuze. Yego. Murakoze cyane. Abakunzi ba Zaburi nshya, ndabashuje mu izina rya Yesu. Amen. Zaburi aho ka mikrofone. Imana wawe umugisha. Amen. Nanjye nyine nk'uko mumbona, njye nshobora kuba ndi mushyashya, ariko nejejwe no kubana namwe. Yego. Ndi umugore nyine, murabibona. Ndabibona rwose. Witwa nde se? Nitwa Diane Niyonsenga. Niyonsenga Diane. Yego. Umugore wa Roger. Yego. Umugore mwiza cyane. Ariko Roger, uraza kumbwira ukuntu ibintu byagenze. Ntabwo ndi kubyumva neza ukuntu ushobora gushaka umugore usa gutya. Roger, dushyira imbere y'Imana usenge, hanyuma tuganire. Imana ishimwe. Turagushimye Imana. Himbazwa kuriho. Himbazwa kukiri ku ngoma. Yego. Himbazwa ko ibendera ryawe ritigeze rimanurwa, ahubwo rikiri kuzamurwa. Jambo ryawe riratubwira ngo guhera none uzarema ikintu gishyashya. Haleluya. Natwe aka kanya tukimara kwicara hano, amagambo ugiye kuduha, ayo tugiye kuvuga, ikiganiro tugiye gukora, gihite kiba gishyashya mu izina rya Yesu, kandi kitugambiriho kibe cyiza. Yego. Kiyoborwe nawe, kandi presence y'Umwuka Wera igenda agenda ahantu mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Urakoze cyane. Roger. Karame. Duherukana uri umusore. Duherukana ndi umusore. Cyane. Ndi umusore nta n'uruteretero, ko icyo gihe nta n'uwanyemera wari kuba hari. Yego. Bitewe n'ubuzima nari ndimo, nta muntu wari kunyemera. Yego. Kandi urabona ko no kundeba byonyine, urabona ko hari impinduka zaje, nubwo zitarahinduka neza agatanu ku kandi, ariko urabona ko hari icyizere cy'uko ejo byahinduka. Yego. Imana yadusezeranije tukacyicaramo, ariko isezerano rya mbere ndayishimiye ko naryicayemo, isezerano ry'uko yari yarambwiye ko izamu umugore. None nagiriwe ubuntu, abakobwa bangahe bose umuntu yanyuzemo, ababwira bamwanga, wanyuma we yarambwiye ati Roger uri mwiza kandi unabyina neza, unabwiriza neza, kukubona uri hariya mu materaniro aba ari iby'ishema. Ati ariko nararebye mbona tubanye ntaho wanshyira utanabona n'ikintunga. Ubwo abarankate nanjye rero mitangira umujinya w'abagabo, mitangira kugira nyine. None se Roger, kirya twagendaga buryo bafite gahunda yo gutereta cyane, n'undi wanateretaga byanga kirya gihe. Hari hariho gahunda y'uko uyu nguyu twari tuziranye. Ndimo ndavuga mbere ya byose, uburyo warateretaga, warakundaga nk'abandi bose. Kigagiye narakundaga. Reka da. Cyane. Ugatkunda. Eee. Bakagukunda.
ndetse bakanankunda ariko ntabwira umuntu ngo tujye mu mago muri gahunda zo kubaka urugo akabyanga akabyangira iki akambwira ngo nta kintu nibitseho yewe data kugira ubukene nibitseho iki bukene nabwo buragatsindwa n'agasane wa mugabo we ubyihorera ubukene butuma abantu bakubenga ariko dushimye imana madamu wanyemeye yagize iyerekwa barabona yuko ejo hazaza hazaba hameze neza none se wakundanye n'abakobwa bangahe ruje Brazi byihorere ubwo sibyo ngibyo ni ngombwa ndakubwiye ngo barambenze barongera barambenga ariko sinzibagirwa mu buzima bwanjye ntabwo nzibagirwa ubundi mu bantu bose nagerageje gutereta nibuka abantu babiri nibuka uwo nateretse bwa mbere iwacu umusaza we yananahiye ubukwe yari ahari no mu banyambariye yari arimo ikintu nibuka cya mbere na mbere cyambabaje urwo rugo nirwo twari duturanye n'iwacu nirwo rugo naryagamo urwo rugo navomeraga noneho mbona aranyereka umutima mwiza akanyihera n'ibiryo byaraye ngeze aho numva mu mutima hajemo akantu ko kumukunda noneho nsa nk'ubimubwiyeho mbimubwiyeho urumva hari abo twabyirukanye nabonaga bari gushaka nanjye nkumva nyine yesu ndakuze nawe simenye ko bafite gishyigikirwa cy'uburyo bashakamo kandi njyewe nkaba nayo ndavuga ati rero nangirikane rite muheraho rero bitewe n'ukuntu yamfataga iyo nabaga ndi iwabo yesu yamfataga neza akanyihera ibiryo ibyaraye ubwo twava gutunda ibishyimbo akanyihera ejo bundi ahangahereka ntabwo si kera noneho rero arangije arambwira ati rero nta kintu bitwaye kuba nakundana nawe njye twakundana ariko banza nyine unyereke ko nkunda urabyumvise banza unyereke ko nkunda hari haburaga y'icyumweru ngo sevarantibe ndabyibuka abo nibo bampaye akazi ko gutunda ifumbire nyivana iwabo nyijyana mu murima bamereza inote y'igihumbi ifumbire ndayitunda kuko urabizi ko mu buzima bwanjye ngerageza gukora naho byakwanga ariko mba nagerageje pe ni ukuri ko ushobora byose n'ubu ngubu umbona gutya na nyuma y'ubukwe hari ibyanze ndamanuka ndagenda njya gukora da cyane ndagikubita rwose madamu abona nzanye amafaranga arambaza ati se mugabanje uyakuye kuko niriwe nsa ahita amenya aho anyukuye rero ikintu cyambabaje icyo gihe ni uko yarambwiye ngo nishake ikintu kiri bwerekane y'uko mukunda ndagenda mugurira umupira icyo genda wibuka wari ugezweho wa sevarante wari ugezweho mugurira na biswi zanjye ebyiri zari hamwe abantu ngira ngo dukunda guhura kenshi abantu dukunda ndaguhura kenshi ngira ngo aka kantu barakazi njya nkavuga biswi zanjye ebyiri zari hamwe ndazimuhereza muhereza n'umupira akibikubitamo akiwambara ukuntu wari umubereye anasa neza anagaragara neza arangije arambwira ati roje ubwo nyine nitwaga ronjine ntabwo roje ryari ryakajerije ngeze i kigali arangije arambwira ngo umva nkubwire ronje ntabwo byakunda ntabwo byavamo cyo kurahanda gushimi ku muhate wawe ariko ntabwo umwana wo kwa vesi yakundana n'uwo kwa runaka impamvu nyine ubwo ntabwo muvuze kuko musaza we akurikira social media ntabwo umwana wo kwa vesi yakundana n'umwana wo kwa runaka ngo bikunde kuva icyo gihe pareka gutereta aho nongereye barankatira aho nongereye barankatira wambaje atera umubare ntibangahe hagerageje gukora urutonde rwabo mu cyaro haba ikigali aho nahagereye nsanga ni 15 16 madamu niwe wanyemeye dore nguyu niwe wanyemeye ni urwo rugendo ni uko byangendekeye yewe data we 15 15 yewe 15 ntabwo ndi kubyumva 15 barankatiye ndakubwiye ngo nshyizemo n'abo mu cyaro yego nshyizemo n'abo i kigali ubwo nyine nkubwiye abo nyine nateretaga mfite gahunda ibikanga twambuke rero yego mpera mikorofone marayika wawe ariko ufite umugore mwiza we
kobwa mwiza nk'uyu nguyu ntago yabarabuze abantu bashobora kuba bamuteretaga ari benshi ariko nagira ngo tubwiye nawe urugendo rwe mu bukumi bwawe watangiye kurambagizwa ufite imyaka ingahe murakoze mikorofone zo kwizamura dore ko abageni bafite akajwi gato murakoze njyewe nk'uko ubivuze abakobwa nyine turarambagizwa cyane ariko hari igihe nyine gahunda ibitaragera yo kugira ngo ubone uwo muhuza yego navuga ko njyewe natangiye nko gukundana ndi kwiga nko muri secondaire yego hasi sinari mbizi yego ariko ntago nakundanaga urukundo nyine rufite intego kubera nari nyiri umwana ariko kera najyaga mvuga ati Imana izambabarire izamu umugabo w'umukozi w'Imana nge niwe nashakaga rero nihuse nakundanye n'abantu nanjye benshi ntago ari bakeya ariko nkabona nyine ntago mbishimiye yego ntabwo mbishimiye bitewe n'uko bameze bitewe n'uko nyine nakubwiye ko nashakaga umuntu ukorera Imana usenga Imana rero igihe cyaje kugira narabaye mukuru nza guhura n'uyu mugabo wanjye nyine mureba hano nuvuga ngo nta muntu mwakundanye ngo bigere kure mu rukundo so ntabwo byageraga kure ko nabonaga intego bafite atari zo ngiye mfite baba bafite intego zimeze gute mikorofone wongere uyiyegerezemo kugira ngo banakumve muri make ngiye kubera nashakaga umuntu ukijijwe usenga Imana abandi iyo bazaga nakundanaga nabo nabasaba gukizwa wenda cyangwa se gusenga bigiye kure ntibabyemere nkahita mbanga nkahita mbareka nyine nkomeza kurindira icyo Imana yavuganye nanjye bivanga bahoraga nabo bose ntabwo babaga bakijwe ku kigero yumva ubyifuzamo yego ntabwo nakururaga agakiza kabo nyine ngo mbone gashyitse uti ntabwo nakururaga agakiza kabo ngo ubone bashyitse hanyuma wasengeraga hehe ubusengera hehe undi njyewe navukiye mu itorero ry'abadivantisi umunsi wa karindwi niho iwacu twakuze dusengera gusa njyewe naje kuvamo nyine maze gukura njya mu barokore yego gusa ntago najarajaye mu matorero nagiye gusengera hariya bita Karumeli yego niho nakomeje makorera umurimo w'Imana kuko nahoze mu badivantisi ndi umuririmbyi none ngeze hariya nyine Imana ikajya imbwira ko nzakomeza umurimo yego rero nza kuba umuririmbyi nkomeza kuhategereza Imana Karumeli yego kugeza igihe nyine nabonanye n'uyu mugabo none se icyo gihe muri Karumeli ubu hamaze nk'igihe kingana gute muri rya torero rya Karumeli hasemo imyaka igera muri irindwi imyaka irindwi uba muri korari uri umukristo wa Karumeli yego
usenga Imana yes mese ko uri mwiza cyane buri ya hari ahantu abantu bakurambagizaga ari benshi cyane basengera hariya yego mese abantu basengera nyine niba bakijijwe bakijijwe ariko atari abakozi b'Imana nyine bakijijwe biraho njye ntago ariko nabishaka abagerageje nyine gukurambagiza baba bakijijwe nyine ukabona ntago bihagije yego nkabona biraho agakiza ko muri iyi minsi ukumva umuntu akubwiye ibintu bihabanye n'ibyo utekereza rero ntago wakomezanya nawe yego yego twagiye kwa Roger rero Roger karame yego Roger karame umaze igihe ki wari umaze igihe kingana gute I Kigali by'umwihariko ko hari akarumeri Karumeri nsa nk'umuntu wahaje mu 2020 COVID iri kugenza amaguru makeya nibwo nahaje nibwo najyaga amaza icyo gihe uri mukozi w'Imana mubyeyi wacu Grace ni naho yari ayoboye icyumba hanyuma rero nkamubona kuri YouTube bisanzwe yego njana nza guperereza njayo bakundaga rero ko kubyina ubwo nyine nange nkajya nigaragaza nkajya mbyina urumva ko Karumeri nayigezemo mu 2020 COVID irimo iragenza na maguru makeya na 20 hafa nyine aho COVID yatangiriye kugenza na maguru makeya abantu bemere guterana cyane hanyuma rero biza kuba ngombwa yuko ntago nahise nakirirwamo buzima bwa isesezi buhindukana nakoraga mu rugo dusa nkawa akazi kanga abo nakoreraga baragenda nanjye ndataha njya mu cyaro ubwo rero bizaza kuba ngombwa yuko ngaruka muri Kigali mpamagawe nura mukozi w'Imana Grace ndagaruka aho nzuye nibwo nahise ntangira kwataka gukora ikiyedi kuko nabonaga bisa nkaho biri kugorana ariko nkomeza za kujya njya gusengerayo ari nabwo bwo naje nsanga ntago akiyobora icyumba ariko ari umukristo waho ariko atakiyobora icyumba nsanga afite hariya hahandi mwajyaga mudusanga nkajya njya gusengayo ngeze aho ngaho niyakiriza I Karumeri burya cya gihe ndiyo ubwo wajya guza nago gunari ntakiyakirijemo ahubwo najyaga haguterana bisanzwe hanyuma rero niyakirizamo ariko niyakirizamo mfite n'impamvu impamvu ya mbere ni uko rero nahabonye mu mwana mwiza kandi ufite gahunda mbona yuko byanga bikunda we azanyemera kuko urumva nari nateye icyiyumviro numva afite tageti y'icyo ashaka numva afite tageti y'uko ashaka umuhungu ukijijwe kandi ubyinira Imana donc umukozi w'Imana nanjye ndavuga ati rero byanga bikunda niba ari byashaka iki cyo ndacyujuje nonge ndamuteramo kandi arambwira ngo ntago umuntu nkeneye ntago nshingiye ko yaba ari umukire uko yaba ameze kose ariko yubaha Imana ntabana nawe so rero njyewe mfata umwanzuro gutyo mbigumisha mutima wanjye ariko urumva neza ko hari ukuntu abahungu dusa nkaho tugira akageso ugasanga uri gutereta ahangaha ariko utari wanyurwa bitewe n'impamvu nyine ugipropose none rero ubona propose bwa nyuma ntarabajijeje n'uyu nguyu yankate yambwira ngo yaba uyu mwaka yaba n'ubundi yaba n'undi uzaza Roger ntago byavamo oya yes wa undi wundi apana uyu nguyu none uyu nguyu rero urumva ko naje mfite agahinda ka wa wundi warumbwiye gutyo imita mubwira ndabwira ariko rero igihe cyose maze mvuganira nawe ndumva nshaka gufata umwanzuro mwari inshuti bisanzwe twari inshuti nk'abantu udusengana ariko hatari hazamo ibyo gukundana nk'abakubaka urugo ariko urumva ko
twari tumaranye igihe mvugana nawe uguhera igihe nazaga najyaga njya gusengera hariya ngarasi akihayobora yes nibwo nafashe nomero ye nkajya mvugana nawe nyine ubushuti busanzwe aho rero nabonye ko nujuje ibyo asaba nibwo nahise mfata umwanzuro nanjye urumva yambwiye ko ashaka umuhungu ukijijwe yego kandi w'umurokore yego kandi ufite gahunda yego udakeneye ibintu bya jeri na jojo yego cy'urukundo biri aho ngaho akancangamo nanjye ndicara ndabigumana mu mutima hanyuma ndamubaza ati se umuhungu ushaka wenda basi nubwo akijijwe ariko urashaka kuba umukire arambwira ngo ubukire ntabwo aribwo bwubaka ahubwo uwo nshaka ni umuntu uz'agaciro kurugo n'agaciro k'umugore ubwo nanjye mbafatiye aho ngaho rero numva nyine ndabyujuje yego ndavuga ati byanga bikunda niba ari ububabare bwo kubaka yego ubwo kubaho umuntu atubatse ndabuzi wenda wabona ntaba mbonye umuntu unyemera nkacika kanakuri capati n'ibishyimbo yego ubwo rero iminsi ishize mfata umwanzuro ndamubwira ati ariko ndumva nshaka yuko twicara tukaganira ndabyuka umunsi wa mbere duhura twahuye ari ku cyumweru dusa nk'ababiganiraho ndamubwira ati rero ndumva nshaka ko dukundana urukundo noneho ruvuye mu bushuti rukava no mu buvandimwe bukinjira mu mugore n'umugabo bati ababyemeye gutyo rero arambwira ati nta kibazo dutandukana abinyemereye amaze kubinyemerera nanjye abantu wenda nibumve mvuga gutya hajemo akantu ko kudidimanga ni ingaruka z'uko namaze imyaka ibiri navuga mukadata yarandoze hanyuma rero ubwo aho bamvurije nkakira kajya kicangamo kakaza nyine ubwo amagambo aba yabaye menshi ni ingaruka bataza ko kugira ngo ntubwoba cyangwa se ni iki ntako kantu nyine hanyuma rero ubwo ndaza ndakomeza ubuzima bugenda gutyo ubwo nabagaga mu Bugesera urabyibuka naramanutse nubwo twahuye mbimuganirizaho akazi nono kabaye nk'agahagarara nibwo noneho niruye neza mubwira ko nshaka kuba umugabo nawe akambera umugore yego tukira aho ngaho reka mbaze madamu wawe najya ngo nkubaze impamvu cyangwa se niki cyatumye wemera Roger kandi abantu benshi baramwanze kandi abamwanze ibyo bamwangiye nawe ari cyo nawe nawe cyari gihari yego urakoze njyewe abo bamwanze ntago nari mbazi nta nubwo nari mbizi ariko buriya Imana yabonaga ko njyewe ari njye yamugeneye nawe nyine ari we yangene kubera ko njye nta kintu na kimwe nigeze nshingiraho njya kumukunda naramubonye gusa numva mwiyumvisemo nta na kimwe ndebyeho yego kabiri icyo mushimira ni uko yanambwije ukuri uko ahagaze kose yego nta kintu na kimwe yigeze amisha yambwije ukuri ubuzima bwe bwose rero ndavuga ngo umuntu mbwije ukuri kandi akaba akijijwe nago namwanga kubera nawe naramubonye numva njye ndamukunze rero njye nago nagombaga kumwanga ngo ni uko ameze gutya nuko byagenze yego uti ni uko nguko byagenze njyewe namushimiye ko yambwije ukuri akambwira buri kimwe cyose ko nta kintu yifitiye hanyuma njyewe ndamukunda abakobwa benshi bakunda kureba ku bintu kandi rwose iyo abikuganije cyangwa se yabikubwiye uba wumva bifite rezo kuki utigeze ugira amakenga uvuga utakose uyu mugabo udafite ikintu na kimwe tuzabaho gute tuzatungwa n'iki ko buryo umugabo yo ku ikofi haba iyo habyimbye n'urugo rugenda neza kuki ibyo bintu utabitekerejeho kandi abakobwa benshi bakunda kubitekerezaho meme n'imiryango nayo bakabirebaho yesi murakoze kimwe cyo naho naragendeyeho muri iyi minsi hari abasore wenda navuga biyemera cyangwa bakirarira akaba yakubwira ibintu adafite kandi abo ngabo twanahuye nabo
rero ngiyewe kuba yarambwije ukuri ntago nigize nikereza ngo ese ngo tuzabaho gute icyambere narabwaga ngo icyambere n'urukundo nuko ankunda nange nkabamukunda kabiri tukaba dushyigikiwe n'Imana Imana ijambo ivuga ku muntu byanze bikunze ikavuga ngo nzakugeza kure nubwo waba uhereye hasi yego cyambere upfa kuba wubaha Imana nanitakubana nanayitakugeza icyo ngicyo nagendeyeho yego ntago nitaye ku uko ameze nyine uti ntago nitaye uko ameze ni ke kintu kidasanzwe cyatumye urushaho kumwemera cyabaye imbarutso yo kumwemera ni byinshi pe ariko icy'ingenzi kiruta ibindi nuko yambwije ukuri yego njyewe nibyo numvaga nkunze kurusha ibindi ntago yanyiyemeye wow kuba atarakwiyemeye icyo cyatumye umwemera yego Roger niki cyatumye ukunda uyu mubyeyi nubwo ari byinshi niki kintu cyatumye umukunda cyane kuruta ibindi byose kintu cyatumye mukunda cyane cyane nuko habayeho umwanya wo kuganira tukaganira ku buri kimwe cyose hanyuma rero hamubwira imbogamizi zanjye namubwira n'ibibazo byanjye agahita abyemera adateye comment yahise abyemera arambwira ati cyambere nuko umbwije ukuri ndabizi ko bizakunda tuzagera kure kandi tukinjira mu isezerano ry'Imana icyo kintu cyatumye nicyo cya mbere cyatumye mwemera cyane cyane nuko namubwiye ibyo mubwiye agahita abyumva kandi agahita abyakira yego ikindi cya kabiri madamu wanjye aca bugufi bizaba abakozi b'Imana twebwe hari igihe tubara urwo hejuru ukajya nk'ahantu mwivuga batumwe ugatindayo katahabwije madamu wanjye rero aca bugufi nicyo kintu kimwe na kimwe mukundira cyane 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 Imana ishimwe cyane yego Roger wakunze abakobwa benshi 16 ni 15 15 madamu na 13 ni wanyime madamu na 16 mu by'ukuri umuntu udukurikije kuvuga ati ushobora kuba arashatse uyu mudamu nubwo abantu bari kubona ari mwiza ariko ko ari amushatse kubera amabura kindi ari ukubura ukugira ese niko kuri 15 akaba 16 akaba ati nundi baranyanze uyu nguyu ni unyemeye akaba ariwe nitwarira niko kuri to urabona hari ukuntu ugomeza kugenda agenda abantu bagenda bakwanga n'ubundi uko byagenda kose wawe abari mu nzira kandi nibuze ibintu nagerageje cyane gashoboka nagerageje gusenga akimara kunyemerera nagerageje gusenga n'ahantu namwe negeze numva Imana ivuga ngo uriya mugore ntagari uwawe ahubwo Imana yakomeje igenda ivuga ngo nzabana nawe nzakubakira urugo icyo nzaguha nicyo kizaba gihari ndi uwiteka bivuze ngo rero uyu mudamu wanjye yaje ari mu isezerano kandi njyewe ndi umuntu wagiye gushaka namaze gufata umwanzuro atari ukubura uko ngira ahubwo byari ugufata umwanzuro kuko hari ibyo byo nari ndambiwe nyine ubwo nyine ni igihe cyari kigeze cyo gushaka bikunda n'uko umubonye ni igihe urabona njyewe yaranyemeye mubwiye imbogamizi zanjye numva ko kuba azemeye abana numva n'iby'agaciro ndemeranywa rero yego numva n'iby'agaciro kuba yemeye yuko kuba yemeye ibyanjye byose akemera ko nta kibazo nahise numva ko ari iby'agaciro nanjye mpita mfata umwanzuro gutyo ye cyane none se uyu munsi wa none kimara gukora ubukwe wateguye ubukwe reka tubane tujye no ku bukwe wateguye ubukwe umaze gutegura ubukwe mukora mariage umaze imyaka igera nko muri 3 gutyo n'igice muri Kigali gutegura ubukwe muri Kigali ntibyakugoye byarangoye byarangoye ndetse na cyane byumve ngo cyane kuko kandi nanashimira n'abantu banshyigikiye hari abanshyigikiye ba hano kuri uyu muryango mugari wa Zaburi nshya
Imana ibahereze umugisha. Byarangoye ariko ndabizi neza yuko Imana niyo yabimfashijemo kuko njye ubwanjye ntacyo nari kumfasha nari kwifasha. Ndi mu bantu bateguye ubukwe, ubona abantu basa nk'abadushyigikiye, ubona abantu basa nk'abanshyigikiye, madamu bamushyigikiye mu kwerekanwa, abantu baradushyigikiye ndetse no mu murenge abantu baradushyigikiye, ariko nyuma y'umurenge ewa nibwo twabonye ubundi abantu dufite uko bameze. Yego. Nyuma y'umurenge abantu banshizeho, urumva? Abantu banshiraho ku rwego rw'uko n'abahano bamwe na bamwe bahise banyandikira barambwira ati Roger, hari ibyo twumvishe twumva biduciye intege, hari ibyo twateguye ariko nubwo twabiteguye wihangane ugerageze uko ushoboye, nibugenda neza Imana izabigufashamo, ariko twumvishe inkuru nyinshi ziduca intege. Yego. Donc nuvuga ngo dufite abantu mu buzima busanzwe bazi guperereza ubuzima bwacu, hanyuma bikaba ngombwa yuko icyo n'icyo umuntu yemeye, njye nkicara nkabaza ngo ni amakuru ya Brazil. Aha, uwo nyibajije akamubwira ati Brazil uriya, uriya nzi, uriya. Uhu, nyine nawe itutondekanya amagambo bahitaga bamubwiye. Bikarangira umuntu wakwemereye ikintu, ahisa nakuraho fone, bikarangira umuntu wakwemereye ikintu. Yego. Mbese ku rwego rw'uko byageze ku munsi w'ubukwe, inshuti zose zararangiye. Brazil ka tukubwije ukuri nk'umubyeyi. Twagize ubushobozi bwo gukoresha evitansiyo, dukoresha evitansiyo ijana, madame afata senkani nanjye mfata senkani, iki kintu kirakomeye. Muri evitansiyo senkani natanze natwerewemo n'umuntu umwe, urabeshye. Muri evitansiyo senkani natanze nazitanze mu muryango w'iwacu, nzitanga no muri Kigali. Natunguwe no kubona mu muryango w'iwacu mama na murumuna we na mushiki wanjye ari abantu batashye ubukwe. Oya. Yes, mama wanjye vese. Madamu nawe nungurwa no kumva mbwira ngo muri evitansiyo senkane natanze nkwerewe n'abantu ni babiri. Yes, nkwerewe n'abantu babiri bonyine. Abari baratwijeje ibintu uvanga amafaranga ya invitation yabaye menshi kuruta yo babatwerereye. Ehe, cyane invitation na musaruro zigeze zituzanira. Uwo twayihaye yaracecekaga. Noneho nabo bo tuyihaye nko kuri WhatsApp hari ibyo byo nakubwiraga, umuntu akabasaza amakuru y'umuntu ubukwe buzabera he, naho kumbi dufite reka nkureshire ijambo, dufite ingunzu ziturimo zitwijemo ziri kugenda zidutangira amakuru atari meza. Birashoboka wenda nawe hari ibyo waba warumvishije, ariko ndagira ngo nkubwire ngo njye byagezemo hagati. Ni ukuri kwishobora byose, reka nkubwire ndarahiye pe. Byagezemo hagati, ubukwe bubura nk'ibyumweru bibiri ngo bube, numva ngiye gutoroka. Ariwe madamu ajya gusenga baramubwira ati umugabo wawe aratorotse nandi atoroka ariyahura. Byageze icyo gihe mbona ibintu byose byaranze, nta hagikunda batwijeje ibintu byaranze, ubukwe bumbana ubukwe pe, numva nabuvamo. Ariko kuko Imana yari yarasezeranye koko nzaba umugabo, ndagomeza ndatsimbarara ndihangana ku rwego rw'uko ubukwe bwabaye. Nubwo ibyo nari narateguye bitabaye ijana ku ijana bite naho ubushobozi bwanjye bwari buri, ariko nazize abantu batwinjiriye badutangira amakuru atari meza. Hanyuma amakuru se bagutangiraga yari ayahe? Ntago ari ngombwa ngo tuyavuge, ariko nanone aho ngaho haba hajemo intusi, haba hajemo akantu katari keza. Haba hajemo akantu, tubwire. Ariko urumva
hari ukuntu umuntu agenda akagutangira amakuru akavuga ngo buriya bukwe ntago bwawe ntago bubaye mu mugambi w'Imana buriya bukuri kubona buriya muhungu mbese ukumva azanyemo kugusebya cyane bakavuga se ko wakoze icyo araye amakosa ufite bakavuga ko ufite urumva hari ukuntu uba batwitirira ibindi bindi tutazi ntago ari ngombwa ariko wambwiye mbwira nyamara basanga ari ukugira ngo ugire si ngombwa si ngombwa rwose ngo cyangwa mugani wangonga ibyo bavugaga byarukuri ukuri se kuye nese niba ariko brazil ukuri kukaba ukuri se kukiri gutinya kubivuga oya ukuri kukaba ukuri ku rwego rw'uko abantu badutangiraga amakuru atari meza ngo madamu bamumayemo pasi ku rwego rw'uko abantu badutangiraga amakuru ngo twateye amadango twabyaye abana ngo impande n'impande ngo niyo mpamvu ngo ubukwe bwacu Imana itaburimo mbese urumva abantu badutangiye amakuru atari meza ku rwego rw'uko n'uwo rundi ufite icyizere yahise akidukuraho ariko dushimiye Imana ko umugambi wayo wasohoye ese ibyo bavugaga byari ukuri byari ibinyoma byari ibinyoma bibaye ari ukuri se bwo ni nka bya bindi ni nka bya bindi ngo ntawe butagezwe intorezo ariko urumva kubwira umuntu ati njyewe ngendana nawe ngendana na harunaka ndamuzi gatanu kandi icyo nkubwiye nk'ukuri abantu nawe urabazi yego ariko dushimiye Imana yego ubukwe bwarabaye ubukwe buraba bugenda neza nubwo hari bitaragenze neza na nubu nubwo hari bitaragenda neza mbese ni hatari ni hatari eh ayaye hatari gute se kandi ufite ikizuba zuba cyawe ni ikizuba zuba de nawe watangiye kuba inzobe ni ikizuba zuba ariko se aga gukora ko umaze kubaka urugo rwaretse kabisa n'amavuta y'umugore niko wabaye umuzungu kabisa ne narumiwe koko niko haze ndagundorere neza ubu ngubu ni ikizuba zuba ubeje ubundi n'udusura ugasanga noneho yiya byanze oya ntabwo bizanga mu izina rya Yesu mbese wakira urugo bizanga ntabwo byakwanga bitewe n'aho ubuzima umuntu ababona ababona Imana itabangutse ngo itabare ariko brazil uzi ko njyewe nigeze ntarama nk'abandi bageni ntabwo nigeze ntarama nk'abandi bageni ntabwo nigeze ntarama kwarama ni ukujya gute kwarama donc muri ya minsi ntese wowe ntabwo waba ukoze se ntese bwarakeye uhita usohoka kwarama ni ukuguma mu kuguma mu nzu nyine kuguma mu nzu wowe ntabwo ugeze uguma mu nzu reka da wagiye he ku munsi wa mbere baraje baradutekesha turi mu bantu baje gutekesha ibyo badutekesheje nibo babyizaniye ubwo urabyumva turi mu bantu ubuse mbivuga gute twakoze ubukwe bigera ku rwego rw'uko njyewe ntarama nk'abandi bageni ndasohoka mu minsi itatu siga madamu mu nzu yego turi mu bantu twebwe twabonye icyo kurya ari uko nasohotse muri iyo minsi itatu yego kuko naryamye bwa mbere mu minsi itatu twari dutunzwe n'imbuto ababyeyi baduhaye nk'impano n'abashyitsi tubwo badusuye bamwe na bamwe umuntu yizeye baba batubaye hafi bari bazi ibibazo byacu ubu hari abantu baba batadusura hari n'abantu tutakwemerera ngo badusure bitewe n'impamvu bitewe n'iki n'impamvu kuko hari umuntu ububona ukabona nkawe uri umubyeyi udusuye tukakwakira wenda wakwicara uko dusanze ariko hari umuntu wagusura uko umwicaje bitewe n'uko agusanze n'uko yagutekerezaga nahita abyakira ahubwo akarushaho kugutaranga wenda we nk'umubyeyi uzadusura ndabizi uzadusura ariko njyewe ndi mu bantu basohotse imbura gihe bitewe n'inzara ndasohoka njya guhiga urumva njya gusaba ahantu ikiyedi ndi umugeni ndi umugeni umubyeyi wacu ntago yari yakagarutse garasi ngo yongere amfate mu maboko ntago ngo yari yakagarutse ndanamushimiye aho yaziye
yamfashe mu maboko harongera mba hafi ariko nagira ngo nkubwire ngo nagiye kugusaba ikiyedi baranacinyima aho ngiye kugisaba sanga ni bamwe mu bakirisitu biwacu bazi yuko nakoze ubukwejo bundi basa nk'abakinyima bagira ngo ngo ni za brague ibintu mbivuze ndi serie ntari guseka hanyuma rero njya kugisaba ahandi undi muhungu ubwo twari kumwe anjyana ahandi niho bakiduhaye ndagiye nkubwire ngo twebwe twabonye naragiye njya gukora ikiyedi uwo munsi subirayo nanone bwa kabiri ubwo twaguze imbabura ni nabwo bwo twahasha ibyo kurya urumva ko twatetse ku munsi wa kane ubukwe bubaye yewe umunsi wa kane nibwo mwatetse ku munsi wa kane nibwo twatetse nabwo duteka ruko nasohotse nagiye kugeza no ku rwego n'ubu ngubu hari ibintu bimwe runaka biba bitari byagakemutse ibyakoze mu bukwe ubu hari ahantu ntanyura kubera amadeni yubu ariko nta muntu utagira ideni iri mu bukwe humura eh ariko nizeye ko imana ejo bizakunda nta muntu utagira ideni mu bukwe aha reka nibarize umugeni rero mujye usuru rugutashyemo muri kubwirirwa mu kirabageni kageza ku munsi wa kane akaba ari bwo murya bimeze bite ruzaramba ntago byoroshye byo pe ntago byoroshye ariko icyambere n'ukwihangana muri byose kubera ko ujya guhaguruka uba wari ubizi ntago nari nzi nari nizeye nyine ibya mirenge nari ubwo nari nzi ko ngiye mu rugo rw'abakire so nari mbizi ko nzabicamo cyane ko nanjye nahuye n'igikomere ku bukwe abantu benshi basa n'abamvuyeho bitewe n'impamvu nari namenya hamwe n'umuryango wanjye muri rusange yego so nsigara njyenyine n'umugabo wanjye twenyine twakoze ubukwe turi babiri yego abo twari twizeye nk'uko yabivuze baradutengushye ku mpande zombi ku ruhande rwe no ku ruhande rwanjye yego ariko imana ikomeza kuba mu ruhande rwacu ibana natwe kugeza kuri uyu munsi ngira ngo nubwo yakubwiye nyine ko twahuye n'iyo nzara mu cyumweru cya mbere cy'ubukwe ariko urabona ko imana igikomeje kuturinda twarabyihanganiye dukomeza gukundana yego kandi ndamushimira rwose ni umugabo utakemera ko inzara ikwica yego usibye ya minsi itatu gusa ya mbere ni uko nyine yari iminsi ikomeye yo kuba utava mu nzu ngo ugende wa mugani ariko kuri uwo munsi nyine yaragiye aragerageza kugeza igihe nyine aboneye nariye yego n'iyi saha iyo nariye ntago yagira amahoro yego ntago yaguma mu nzu iyo niyo karita y'umugabo yego yakwemera umugabo rero nagiye nshaka ni uwo nguwo yego yego uti umugabo nagiye nshaka ni uwo nguwo ni uwo nguwo kandi ndashimira imana ko igenda ibana natwe iramushyigikira no mu byo yagiyemo bigakunda nizeye neza ko tuzabivamo muzabivamo none se kuki iyo kuki utamugira inama ngo mwemuretse gukora ubukwe mubanze murebe ko mwagira ibyo mugeraho cyane ko buriya umuntu ategura ubukwe inshuro nyinshi ntabwo ari byiza ko umuntu yizera abantu cyane ngo wizere umuntu ko umufite kubera yuko ubukwe buba ari ubwawe n'umugeni biba byiza nyine iyo bagufashe amaboko ariko nanone batagufata amaboko ntubizere cyangwa se ngo ubarambu ngo nyine wumve ko aribo bantu bari buze kuba igisubizo cyawe kuki utamugira inama ngo uti rero mugabo wanjye nubwo ubona rwose yuko turimo turategura ubukwe ariko abantu ntubizere ntujye umuntu n'umwe wizera ahubwo reka tubanze dushakishe amafaranga dushakishe ubushobozi tuzakora ubukwe ibintu bimeze neza kuki utamugira iyo nama yego iyo nama mbese tujya gupanga ubukwe twaricaye byose tubiganiraho turabireba ntago ari uko tutaganiriye wenda twari dufite amafaranga ariko
ushaka kufita amafaranga tuvuge ndanurugero ufite nk'1500 ukavuga ndakuraho make ntangize wenda umuryango wanjye ningumenyesha ko mfite ubukwe bazanshyigikira kabiri n'Imana ifite inzira izacishamo ishyigikira umushinga wanjye kubera yuko twarasengaga Imana ikatubwira mutangize umushinga nzabana namwe ntabwo twigeze ducogora gusenga hanyuma rero ubwo byanze dukoresha nyina yo twari dufite yego mwakoresha mwari mufite yego umuntu yavuga yuko ubukwe bwanyu butabanejeje ntabwo rwose ari neza ariko gusa turashimira Imana ko yashoboje icyo yagombaga gukora amen hanyuma ndashaka kubaza Ruje mu bukwe bwawe utubwiye ko ari ibintu bimwe namwe bitanameze neza no mu rugo nyine wenda nshobora kuzagusura ngasanga udutebe nta turimo oya ntazirimo rwose avuga ni ubundi umuntu w'umugabo nyine ngo hari utuntu tumwe na tumwe bagomba gutunganya mbere yo kubaka urugo izo ntebe icyo gitanda ku kamatora ku buryo nyine byibura ufite utuntu duke kuki utihanganye ngo ubanze udushashe dore kuzi no gushakisha muri bwa bushobozi bwawe bukeya ngo ubanze udushakishe ukore uko ibintu biri ku murongo urumva aragerageje gerageza uko nshoboye urabizi ndi umwana wa vese ndi umwe rukumbi n'ingenjyanye n'ukoze ubukwe mu muryango w'iwacu umwana wa vese naragerageza uko nshoboye natekerezaga yuko bizaboneka kuko hari n'uwari warazinyemereye arambwira ati nzazi kugurira nyuma arankata niba ari ayo magambo yumvishije arambwira ngo roje ngo bya bindi nakwemere ntabwo bigikunze kandi ubwo abinkemerera iminsi yagiye doke nya nako amakanira iminsi yagiye mbona nta bundi buryo ku rwego rw'uko ibintu byinjiyemo mbura amafaranga hebi nabo ngombwa rega ibyo akoresha guri n'umusoro ukaba ari byo garuko gakoresha mu rugo none saba byo neza byose bari bizima natwe ubwo rero urumva ariko rero nawe hari indirimbo ugenda uririmba ariko ntuzigire ntuzifate mu mutwe so wanjye numvuga uririmba ngo bamwe biringira abantu bakabahemukira ndetse baba izo korasi ujya uzitera ariko none reba byagusohoye kuki wizeye abantu kandi wirirwa uririmba waririmba wiririmba kuki kuko wizeye abantu urumva hari ukuntu ubu bureba nyine ukabona umuntu muri kumwe ukamwizera ntutekereze ko yagukora nk'ibyo bagiye bankora ariko nyine narabibonye ukurikije uko Imana ababwira ko izabana namwe ubona yarabanye namwe cyangwa yarabashutse mu ruhande rwayo n'urwacu Imana wakoze mu bubana bwawe ntabwo utekereza ko Imana yaba yaragushutse se nka kwa kundi Hezekiya yavuze ati waranshutse ndashukika oya ntago yanshutse ukuntu ufitiye agahinda abantu ngo bakugambane ngo bagiye bakuvuga kuko yitanga nk'abantu ushobora kuba warabwiye Imana ati Imana uraduhemuke yitanshuka iyo yinshuka ntago mba narabanye n'uyu mudamu nta nubwo tubaha tumaranye iki gihe ntago umuntu aba amaranye nawe iki gihe ariko ubundi hari ibimenyetso bitatu binyemeza yuko Imana naho none aha ngaha bitari gukunda ariko ejo bizakunda icya mbere Imana yamaye umugore mu mugore wihangana imu mugore nubwo atari yabona icyo akora ariko nizeye ko isaha ku isaha kizaboneka agakora natwe ubuzima bukagenda neza icya mbere arihangana icya kabiri mbere y'ubukwe hari ibitero byagiye biza biramukubita arihangana n'ubukwe bubaye mu bukwe nabwo hari ibindi bitero byaje arihangana na nyuma y'ubukwe hari ibitero byaje birakubita arihangana rero ibyo bintu byatumye yihangana noneho ibyejo bundi byo byatumye anyereka yuko ari umugore wanjye cyanyewe arihangana kuko ntabwo umuntu ashobora gucirya ngo aciriya yinjirire urugo rwawe utanahari kandi ibyo bamubwiye
Asiya nabigendeyeho ariko urumva ko hajemo mu mutima we yarababaye. Yego. Ariko ndabikansorenga abirakunda. Iyaba tarundi muntu rero aba yarabi mba narasanze hari urundi rwego rwafashe. Aba yarabivuyemo akabona ko nubundi yashatse umugabo utazageza icyo zamugezaho nkuko ko kubagiye bamubwira ariko dore ikintu cyiza nukujya gushaka uziranye n'umuntu. Yego. Biba byiza cyane. Iyo uziranye n'umuntu biraryoha ibyo bitero byose kabone niyo yo bamubwira ati umugabo wawe nta gakene nta kintu yifiti arabizi yuko nta kintu yifiti ibyo byose abifata nk'amazi atemba akagenda. Yego. Abantu bagiye babavuga mu mutegura ubukwe bakabavuga nabi bakabasebya bigatuma hari ibintu bimwe bitanagenda neza mu bukwe. Ntekereza yuko hari nk'abantu b'abapagani baba bari aho ngaho nyine baba bakuzi nyine uri umukristo ukunda Imana. Burya reka nkubwire Brazil ntabwo umuntu uhanze abakuzi. Umuntu uhanze muhura musuhuzanya bite mukozi w'Imana nuko nyine ukikomereza abanakubaha yubaha n'amavuta yawe. Ariko akenshi na kenshi twagiye dusenywa n'abantu twagiye dusengana nabo. Nibo bagiye badusenya. Abantu bakuzi neza baguhora iki se? Baza ubuzima bwawe baguhora iki se ko hari abantu mwa mwarasenganye baza amasezerano Imana yaguhaye? Iyo babonye ntago nyine nari nzi kubuka babugirira ishyari. Ariko ubuko babugirira ishyari. Oya. Bakugirira ishyari cyane. Baguhora iki se? Mbere yuko mbamura yuko umuntu anyemeye ariko wagiureka. Ubwo ni abatipe bagenzi bawe? Oya, ntago ari abatipe. Mbese umukobwa yakugirira ishyari kandi none se uzenda ndako ukumubaza muba mushyiraga inkuru hari umutipe wari urimo? Yekada saba damu n'abakobwa twasenganaga bamushyiraga inkuru. Ariko se ukareba ukabona ko bakuziza iki mu by'ukuri? Ukabona ko bakuziza iki? Urumva hari n'ukuntu babona bakabona uri kugenda ubarengaho bakakugirira ishyari. Imana yemera gukoresha wajya hantu bakaguha gatute ugasanga umuntu asengeye nk'aho usengera nk'imyaka itanu waza nk'iya gatera ugahita wikubitamo bakaba gukubisa agatute akaba kugirira ishyari. Yakumva noneho ngo ugiye gukora ubukwe. Hari umuntu wavuze aravuga ngo roje nguje muri Karumeli ejo bundi ahisa nakoreramo ubukwe. Uriya muhungu yitwaje iki afite iki? Ati anjye ntibuzaba. Ariko bwarabaye disi bwarabaye. Dushimiye Imana rero yuko bwabaye kandi bukagenda neza. Ni ukuba amaso rero umugore wawe atazamugutwara. We ntago bamujyana. Ntago bamujyana. Umuntu ukugirira ishyari ngo ntuzakora ubukwe subwo urumva. Abantu mbese batunguwe kuko turi mu bantu twicaye twebwe bite n'ubushobozi buke bwari buhari twicaye dutegura ibintu byacu turavuga ngo ntabwo tugomba gufata buno bukwe ngo butinde bitewe n'amashari y'abantu n'abaroga ntibiki n'ibiki. Ubukwe bwacu twarabuteguye buba vuba vuba. Madamu wanjye bamwe baraduserereza ngo dushakanye ngo atwite. Bamwe baraduserereza ngo ni ukubura uko umuntu agira. Mbese bavuze ayavugwa n'ayatavugwa. Ariko isezerano ry'Imana ryarageze bwarabaye pe. Ubu ndi umugabo. Ni ukuri ko ishobora byose nisha umuzimu w'iwacu. Nishe karande z'imiryango. Karande yo kudashaka. Yo kudashaka. Ndayivunaguye karande y'imiryango. Mama wanjye yarabutashye vese. Hahita avuga ati mu buzima bwanjye nari ngiye gupfa namenye i Kigali. Ariko umwana wanjye ngejeje i Kigali. Imana ishimwe. Mbese ahari Imana ikomeze imuhe umugisha. Yego. Azanagusure. Uya, azansura ejo bundi azagaruka. Turimo turagana ku musozi rero. Mwahuye n'ibintu bitoroshye mu bukwe, muhura nyine n'abapagani bo mu rusengero barabagambanira, ubukwe ntibwagenda neza nk'uko wenda mwabyifuzaga, ariko nanone buraba burataha. Ubu ngubu uri umugabo, umugore wawe n'umugore wawe nyine byemewe n'amategeko ndetse n'imbere y'Imana. Nubwo hari bitaratungana ariko n'Imana izabitunganya. Birashoboka cyane ko hari abantu bakuriza muri cya bagukunze bashobora kuba bataramenye ko wakoze n'ubukwe, cyane ko utubwiye ko wabukoze wihuta, kandi tubwiye impamvu yabyo kuko wabonaga nyine harimo imigambi ya Satani myinshi avuga ngo reka tubutegure vuba. Sibyo ko nyine umuntu utari mu mwuka nyine ashobora kuvuga ati abantu bategura ubukwe bihuta inshuro nyinshi baba baratereranye amada byaragenze gutya na gutya. Noneho wareba n'umugore wakunda aba yifitiye isoni kuvuga atari kuzi uko wasanga koko ari byo.
Oya da madamu naye afite. Eh oya. Nashakaze guhaguruka umurebe. Yego da. Ayo none z'ubungu nibaho twabuteguriye. Hajize nk'ameza ngahe yo ndayabitaragaraga. Yakose wa mugani. Nibyo navugaga rero nkavuga nti uko byagenda kose. Turaza kubwira abantu yuko Roger yakoze ubukwe nyine baranabyirebera hanyuma uraduha nimero zawe kugira ngo abantu bazifuza kubasura abantu bazifuza nyine kubaramutsa utara batwera akavuga ati undi gutwerera birangira iyo umugore abyaye ubwo kandi yabyaye bita hahitazamo guhemba guhemba ubu turacyari mu bugeni ariko ubugeni nabwo butameze neza ekada aya humura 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 bifite umugore wawe yabyuzuye yabyuzuye nubwo mwarara hasi ntaho twarara hasi mfa kuba urukundo ruhari yego rero uraza kuduha nimero zawe hanyuma tuze gusoza n'isengesho imana nibikunda tuzabasura mu rugo noneho tuganirireyo yego muzaza ni karibu rero duhe nimero hanyuma uhita udusengera imana numero yanjye ni 079 iyo ni yimbaruyeho 079 32 11 83 079 32 11 83 niyo nomero ya Roger imbaruyeho amazina yanjye ni Byiringiro Rongine ni nayo ibaruyeho Imana ibahereze umugisha nyuma reka dusenge kugira ngo Imana ikomeze kudushyigikira Mana turagushimye turaguhimbaje tugushimiye kuri Imana ishoboye byose kandi uri Imana ikora kandi izahoraho habwe icyubahiro kuko ari wowe uri ku ngoma habwe icyubahiro kuko iteka ryose uzahora uri Imana himbazwa kari wowe himbazwa kari wowe himbazwa kari wowe wangiza umugabo himbazwa kari wowe wamaye umugore himbazwa kari wowe wasoza isezerano ryawe inu himbazwe kandi uzahora ku ngoma urakoze mana ngaho data twese rero twari turi kuri uyu murongo wazaburisha kuri izi kamera zaho ngaho bagirire neza ubashigikire mwami w'abami ababonaga yuko bitashobokaga n'abandi bari gutegura ubukwe nabo barimo barabutegura nkanje babona yuko bitashoboka mbakomeje mbabwira ngo bizashoboka none ahangaha imbaraga z'Imana zigahimbazwa urakoze Mesia ngaho tugirire neza kandi udushigikire presence y'ijuru ikomeze kumanuka sabi umugisha abantu bose bazadukurikira abantu bose bazaduha ibitekerezo abantu bose bazaduha inama abantu bose bazumva ko mu bugeni bitameze neza hanyuma bakaduha inama zabo n'ibitekerezo ubahereza umugisha kandi na Brazil wafashe umwanya akongera katuganiriza nawe umuhereza umugisha kandi umushigikire by'umwagurira imbago presence y'umwuka wera imanuke kandi ukomeze kudushigikira kandi ukomeze no kumushigikira ikinyamakuru turakizamuye tugitembereje hose ku mugabane wose w'isi Mana yo mu ijuru kandi uzagikomeza kudushigikira kandi turwanirire mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen.